umukozi mabuja ndashaka munyongeze ubwo nkora akazi neza namwe murabizi hari byinshi nkora kandi mbarusha kandi nimutanyumva ubwo birasaba ko mbyibwira patro akaba ari uzanyongeze kuko mfite impamvu eshatu rwose zigaragaza ko mbarusha akazi umugore ukora iki si kundusha mukobwa ngaho mbwira izo mpamvu se twumve da umukozi mabuja musha gutera ipasi neza umugore ninde se wabikubwiye umukozi ni patro umugabo wawe wabinyibwiye umugore nuko ye icya kabiri se mukobwa umukozi ikindi nuko nkurusha guteka neza umugore ibyo se kandi wabibwiwe nande mukobwa umukozi nabyo n'umugabo wawe winyibwiriye umugore nawe se icya gatatu ni ikihe ngirashyano we umukozi ikindi nuko namwe njye ko nkurusha no kuryoshya mu buriri umugore yababa we mbega ngo ndashaka nabi we nabyo se n'umugabo wanjye abikubwiriye umukozi wabyo ahubwo ni umuzamu yambwiye rwose ko nkurusha rwose kuryoshya mu buriri umugore hari washaka ko nkongeza ngahema nta kibazo mbwira ayo ushaka ndayakongeza ariko ntumubwire umugore